ntabwo ushobora kubona umugore ngo ukora umugore wawe ngo ngwino hano ujye ubona ishati ukuntu igenda ishati ibonye inkokokazi igahita yurira igahita yurira ni ukubera ubwenge nta bwenge ifite. Dukwiriye tudatinze rero dukwiriye kubaho dushaka abagore tukabyara tukagira umuryango tukishima kuko ibyishimo by'umuntu biruta ibindi. Ni ukubaho uri umugabo ufite umugore mukagira abana mukishima, cyane cyane nkanjye ni umupapa afite umugore n'abana, shimishwa no kubona abana banjye n'umugore wanjye. Niba umuntu w'umukire muri twebwe ari umusaza ashima ntashimire kandi ikintu ushobora kumarira abagenzi nawe ukabyumva ukabona ndagiye iwawe w'uyu mukobwa kubera iki kujya kubasaba iki, uyu mukobwa ntiyizanye ntari hano ntari mu nzu yanjye simubitseho ububasha sandika kwereka ko ibyo aribyo byoroshye kandi ahubwo irimo kukujyana hafi imbere y'Imana kudashoboye iki udashoboye kuyobora isi. Ni ikintu cyo Shitani cyane cyane yakoze ishaka kugira ngo yereke Imana natwe abantu tubibona ko umuntu adashoboye kuyobora isi. Muraho, nizere ko mumeze neza aho muri hose mu ntara enye z'igihugu cy'u Rwanda, hirya mu baturanyi ba Uganda, Tanzania, Congo, mwese turabasuhuje babasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'irwotamasimbi aho mu Burayi, Amerika, Aziya na Oceania ababasha kumva ikinyarwanda muraho kandi murakomeye. Tubahaye ikaze muri studio za Byukadi Television aho tugiye kugirana ikiganiro kigira kiti Satani arwanya umuryango, gushakana kwa babiri, aho muri iki gihe hagezweho icyo bita lesbian, ubutinganyi, abagabo bagashakana ari abagabo, abagore bagashakana ari abagore. Ese biraganisha hehe isi? Ndahamya nashidikanye yuko nutemera Imana, kubera yuko Byukadi TV tugendana n'iyobokamana ndetse no kugira inama, ariko n'abatemera Imana ndakeka yuko mwavutse ku babyeyi kandi twagakwiriye gukomeza uwo murage. Muri studio zacu rero ntabwo ndi jyenyine, ndi kumwe n'abatumirwa, ariko mbere yuko babibwira njyewe nitwa Didier Byukusenge. Iburyo bwanjye rero hari abatumirwa batangira bibwira abari ku isi yose mukurikiranye Byukadi TV. Yesu ashimwe cyane. Nitwa Bimenyimana Prosperi, umuvugabutumwa ku kabyiniriro kitwa kishije izina ryitwa iryo yavuze ntirihera. Nsengera mu itorero Anglikani Church, niho nkorera umurimo w'Imana, mvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Imana iduhane umugisha. Murakoze kunyakira muri studio za Byukadi TV. Murakoze. Nitwa Godfrey, ndi umuvugabutumwa bwiza mu itorero rya New Life. Hanyuma Yesu aduhane umugisha. Murakoze. Murakoze cyane. Murakoze cyane kunyakira muri studio. Njyewe nitwa Nsengiyumva Ibrahim, mu buzima busanzwe nkora umurimo wo kudoda, ariko kandi nshinzwe n'umurimo w'ivugabutumwa mu dini ya Islam. Abatumirwa bacu barakoze cyane kubibwira, bose murumva yuko bahuriye ku ijambo rimwe, kuvuga ubutumwa. Umwe atinuruka muri Anglican, ndi umuvugabutumwa mwiza, undi atinuruka muri New Life City Church, ndi umuvugabutumwa mwiza, ndetse umubyeyi wacu ari nawe muntu mukuru dufite muri studio za Byukadi ati nanjye muri Islam ndi umuvugabutumwa mwiza, byongeye cyangwa se birenzeho nkora umwuga wo kudoda. Abifuza kudoda imyenda ni hano muri Kicukiro mwazadusura, yabafasha cyane, adoda neza ku rwego ruri hejuru. Mbere rero yuko dutangira iki kiganiro twabivuze ariko twanabisubiramo, Byukadi TV ni televiziyo izibanda cyane ku iyobokamana no kugira inama abantu.
ntabwo rero twatangira ikiganiro cyacu tutabanjije guhamagara iyo mana. Wayita Ruhanga, wayita Imana, wayita Rurema, n'andi mazina wumva meza cyane yo guhimbaza umuremyi wa byose. Niyo mpamvu muri aka kanya twasaba muzehe wacu ngo adusabire umugisha iki kiganiro gishyira imbere y'Imana isumba byose, ubundi dukomeze tugana ku nsanganyamatsiko ndetse dutangira n'ikiganiro. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Sadaqallahul aliyyul azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ku izina ry'Imana n'impuhwe n'imbabazi, ishimwe n'ikuzo n'iby'Imana Nyagasani birema, umwami w'ikirenga ku munsi w'imperuka, niwe dusenga kandi niwe twambaza, tuyobore mu nzira igororotse, ntibe inzira y'abarakariye cyangwa se abayobye. Amen. Imana isumba byose aturinde kujya mu nzira y'abayobye igana irimbukiro. Insanganyamatsiko rero y'uyu munsi iragira ati Satani arwanya umuryango, gushakana kwa babiri. Batumirwa bavandimwe muri studio, nifuzaga kubabaza ngo mudusobanurire ese ni ukubera iki Satani arwanya umuryango. Twabyita wedding, twabyita mariage mu gifaransa, cyangwa se kunga ubumwe k'umugore n'umugabo. Duhereye ku musaza udukuriye yagira icyo abitubwiraho. Murakoze cyane ku muryango. Icyambere Shitani ni ikiremwa kitagaragara. Shitani ni ikiremwa Imana yaremye mu buryo kitagaragarira amaso yacu, ariko twebwe aho turi kiba kitureba. Kiriya kiremwa kiba kitureba, twebwe tukireba. Shitani kuva Adamu yaremwa, kuva ku biremwa bya Adamu, Shitani yatangiye kurwanya ikintu cyitwa umuryango ku mpamvu y'ishyari. Impamvu nyamukuru ya Shitani kurwanya umuryango ni ishyari. Kubera iyo mpamvu Imana Nyagasani yaremye umuntu wa mbere ariwe Adamu n'urubyaro rwe, ibaha inshingano yo kuyobora iyi si, kugira ngo bazabe abayobozi bazayobora iyi si. Shitani kubera ishyari byatumye yigomeka ku Mana, yigomeka irwanya ubwo buyobozi Adamu sogokuru wacu yari ahawe kuri iyi si dutuye. Hanyuma uko kwigomeka kwa Shitani ihiga ivuga ko izamuzengereza we n'urubyaro rwe, izanyura imbere ye, inyuma ye, iburyo bwe n'ibumoso, ariko ikamuza gushimira Imana. Niyo mpamvu ubona abantu benshi ku isi usanga nyinashima. Uzareba abantu benshi, abantu b'abakire, abantu bafite imari, abantu bafite ibintu, abantu bagira gute, usanga nyinashima. Uku kudashima no kudashimira ni ikintu gikomeye cyane kandi kibabaza. Kibabaza cyane cyane bagenzi be. Urugero, niba umuntu w'umukire muri twebwe aramutse adashima ntashimire, kandi ikintu ushobora kumarira bagenzi be. Kubera iyo mpamvu we aba ashaka kubiranga, ashaka kugira ngo arundanye ubukungu, ashaka kugira ngo arundanye ubukire, ashaka kugira ngo abeho neza, ashaka kugira ngo ahate bagenzi be babagaraguye. Iki kintu rero Shitani igikoresha irwanya imiryango kugira ngo wa muryango ugaragare imbere y'Imana kudashoboye kuyobora isi. Ni ikintu Shitani cyane cyane yakoze ishaka kugira ngo yereke Imana natwe abantu tubibona ko umuntu adashoboye kuyobora isi. Ibyo ni kurwanya Imana. Nicyo cyatumye Shitani yigomeka ku Mana, yigomeka kuri Adamu, yigomeka ku kiremwamuntu, ndetse inahita iba umwanzi. Wari uzi ko burya mbere y'uko Shitani ikora iki ngiki nta jambo urwango ryabaga. Iri jambo urwango ryaje ari uko Adamu amaze kuremwa,
ari uko Adamu amaze kugirana ibibazo n'uyu shitani. Bitewe n'iki? Bitewe na shitani. Wabaze uti se shitani yo ikomoka hehe? Hari abantu bavuga ko shitani ikomoka mu bamarayika. Hari abajya bavuga ko, hari amadini amwe yigisha avuga ko shitani ikomoka mu bamarayika, ngo Imana yaremye abamarayika, ngo noneho ngo bamwe barigomeka, ngo baraza bahinduka amashitani. Ntabwo ari byo. Imana yaremye ibiremwa bitatu bifite ubwenge. Imana yaremye abantu, ni ibiremwa bifite ubwenge. Imana yaremye abamarayika, ibiremwa bifite ubwenge. Imana yaremye ibindi biremwa byitwa amajini, nabyo ni ibiremwa bifite ubwenge. Iyi shitani rero ari ryo jambo umwanzi cyangwa se uwazanye urwango, wazanye ikintu cyitwa urwango ku isi, ni ikiremwa gikomoka mu biremwa byitwa amajini. Amajini ni ibiremwa by'Imana, nk'uko natwe abantu turi ibiremwa by'Imana, nk'uko n'abamarayika bari ibiremwa by'Imana. Abamarayika ntabwo bashobora ku Mana. Abamarayika ntabwo bigomeka ku Mana. Abamarayika nta kintu bemerewe gukora kitavuye mu burenganzira bahawe n'Imana. Ntabwo ubwo burenganzira bwe. Ikiremwa muntu we afite byose. Ashobora gukora ibikorwa byiza, ashobora no gukora ibikorwa bibi. Ni Imana yabimwemereye kugira ngo mugerageze, uyu muntu namara gutsinda azabone kujya mu ijuru. Ikigeragezo Imana yaduhaye. Ikigeragezo Imana yaduhaye harimo ibigeragezo bibiri bikomeye. Urugero, umubiri wacu ni ikigeragezo. Uyu mubiri nguyu rero ni ikigeragezo gikomeye cyane. Icya kabiri ni kurya no kunywa. Kurya no kunywa ni ikigeragezo. Uku kurya no kunywa ubona abantu barya kandi bakanywa, bakagira inzara, bagasonza, burya ni ikigeragezo gikomeye cyane. Ugitsinze, uzagitsinda azaba agira umugisha ukomeye cyane. Kubera iyi mpamvu uyu shitani turiho tuvuga urwanya imiryango, akenshi yifashisha ibintu bitatu. Intege nke z'umubiri wawe, yifashisha kukwereka ibyo kurya, yifashisha kukwereka ibyo kunywa no kukwereka imibereho myiza. Ibi ngibi bitariho ntabwo shitani yashobora kubijuma. Nta n'umuntu wakora icyaha. Ariko kubera ko Imana yabishyizeho ikabigira ibigeragezo kuri wowe, igashyiraho n'uwo mwanzi shitani, niyo mpamvu ubona umuntu ashobora gutsinda akanesha shitani. Niyo mpamvu ubona abantu benshi bashobora gutsinda. Umusaza yaranganishije ahantu tugera kuri ya Zaburi nubwo hambere naho, ariko mbere yuko njya kuri Zaburi ya 58 umurongo wa 4, ndashaka kumubaza akabazo ka nyuma tugaha umwanya n'abandi batumirwa. Ese muze koko wemera ko hari abaremanwa ubuhanga bakiri mu nda ya ba nyina cyangwa ntabwo byemera? Abantu bose bahabwa ubuhanga, baremanwa ubuhanga bakiri mu nda za ba nyina. Ariko kubwo ububasha n'uburenganzira ikiremwa muntu yahawe bwo kugira uruhare mu bimukorerwa, burya Imana yaduhaye uburenganzira bwo kugira uruhare mu bidukorerwa. Kavuga urugero, Imana si iri mu muntu, ariko Imana ntabwo ari iteye inda. Imana ni iri mu muntu, ariko ntabwo ari iteye inda. Yego. Inda iterwa nanjye, njyewe umuntu. Ni ukuvuga ko ngiye mfite uruhare ku buzima bwanjye nanjye. Imana niko yabigena, niko yabigena. Noneho rero urwo ruhare mfite ku buzima bwanjye, Imana yanditse amategeko mbinyuzamo kugira ngo ngendane n'Imana. Ngendane n'Imana, ibyanjye byose bitungane, urubyaro rwanjye rutungane, urushako rwanjye rutungane, ibijyanye n'ubuzima bwanjye n'umuryango wanjye byose bishobora gutungana. Ni ukuvuga biri mu maboko yawe. Biri mu maboko yawe. Ariko twemeranya ko iyo sasenike simbitware uko Imana yabintegetse. Ni njyewe uwangiza wa mwana uri mu nda ya nyina akazavukana ubugoryi nk'ubwo bwose muri iki cyiciro cyangwa se muri Zaburi. Icyo gihe ni njyewe muntu ubaye impamvu yo kugira ngo iriya mbuto yanjye nateye muri bwa butaka. None se ugiye gutera imbuto mu butaka butari ubwawe, ninde bazasarura? Ni urugero, ugiye gutera imbuto mu butaka, ubu butaka ntabwo ari ubwawe, sibyo? Ntawe buguhaye. Ubu butaka ntabwo ari ubwawe, ntawe buguhaye. None wowe ufashe imbuto yawe ugiye kuyitera muri ubu butaka, ubutaka butari ubwawe, wahuguje. Iyi mbuto izasarurwa nande?
iyi mbuto niyo yasarurwa n'umuryango w'uwo uriya mukobwa ntabwo azaba ari iyawe, ni iyawe, ni iyawe wayiteye mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Icyo gihe rero bizagira ingaruka kuri iyi mbuto ubwayo, bizagira ingaruka no ku muryango wawe. Nicyo kiri muri aya magambo uvuga ngo abagira nabi bayobye bakiri mu nda ya ba nyina, ni abanyabinyoma barindagiye bakivuga. Abo ngabo ni muri ubwo buryo baba barabayeho, ariko ntabwo ari Imana bijya mu ruhare, ntabwo ari Imana. Ntabwo yarema ikiremwa kibi. Imana yasonye twese turabemera, twese turabemera, nyuma twangirikira kuri iyi si. Reka nguhe urugero, njyewe ndi umuyisilamu, wowe uri umukirisitu, uyu nguyu ni umupagani, ni umusaza Imana, umusaza Imana. Njyewe mfite amabwiriza y'ukuntu ngomba kubigenza mu buryo bwanjye bwo gushaka kuryamana n'umugore n'ibindi. Hari amategeko menshi burya turenga. Wari uzi ko burya no kuryamana n'umugore umuntu ataryamana n'umugore uko ashatse? Kuryamana n'umugore ibi byo guhuza ibitsina. Icyo tuzabishyira mu kindi kiganiro. Ntabwo uzabidusobanurira. Ntabwo ushobora kubona umugore umuntu ukora umugore wawe ngo ngwino hano ujye ubona ishati ikora imigenzo. Ishati ibona inkokokazi igahita yurira. Igahita yurira. Ni ukubera ubwenge nta bwenge ifite. Nta bwenge ifite. Nta muntu ugomba kubaho gutyo. Nta muntu Imana yahaye ubwenge ntabwo agomba kubaho gutyo. Urabyumva? Icyo gihe uba wishe uwo muntu. Uwo muntu ni ukugira icyubahiro, kugira uko ubaha mugenzi wawe, kugira urukundo, kugaragaza ibyishimo mbere y'igikorwa. Ibyo byose rero iyo birimo gukorwa niko kwa gutegura wa mwana mwiza uzavuka neza, uzajya yakira abantu nk'uko nguko twakiriwe hano. Ni birebire cyane. Kubaka umuryango ntabwo ari kubaka inzu. Ntabwo ari kubaka inzu gushyiramo amatara meza. Kubaka umuryango ni ibi ngibi. Umuryango ni abantu, ntabwo umuryango ari ibyo. Papa wacu Nsengiyumva Ibrahim arakoze cyane. Reka tuganire n'abandi batumirwa tukiri aho ngaho. Turahera kuri Prosper. Nongeye kubashimira kunyakira muri iki kiganiro cya Byuka DTV. Iyo mu bisubizo ndi busubize byose ndashingira kuyobokamana, kuko ari umurimo wanjye wa buri munsi. Ndashingira cyane ku ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Bibiliya twese tuzi kandi dusoma. Ndashimira umusaza cyane atubwira uburyo Satani arwanya umuryango ahera kuri Adamu. Ariko Bibiliya nanjye irambwira mu itangiriro mu gice cya mbere, irambwira ngo nuko Imana irema umuntu, ibonye ko atari byiza kaba wenyine, imuremera umufasha, imukura mu rubavu rwe, yitwa Eva. Nge rero ntabwo uyu munsi nemeranya n'abantu bavuga ko gushaka bitagikenewe, kuko n'Imana y'ubwayo twemera, yaba baba mu madini n'abataba mu madini, twese tuzi ko Imana yaremye umuntu, ikamushyiriraho isi ngo ayibemo, ayitegeke, ikamushyiriraho n'ibintu. Ariko irangije ibona ko atari byiza kugira ngo Adamu abe wenyine, imwemera Eva kugira ngo babane, ndetse baranabyara. Ni gute uyu munsi twebwe ubwacu twumva ko gushaka bitagikenewe, kandi Imana arabonye yuko Adamu adakwiye kuba wenyine, ahubwo akwiye kubana na Eva. Mu yandi magambo kuvuga ngo umugabo ntakwiye kuba wenyine, ahubwo akwiye kubana n'iki? N'umugore, bakabyara, bakororoka. Uyu munsi isi iratubwira ngo icyo gihe hariho kuvuga ngo bororoke kuko nta bantu bari bari mu isi, ngo none babaye benshi. Ese ubundi niba twarabonye ubushobozi bw'Imana irema isi, ni gute tutakumva ko abo bantu nibaramuka banabanye bakabyara, ko hari ahandi hantu Imana ishobora kuduha uburyo bwo kuvumbura ahandi hantu abo bantu baba? Ndetse uyu munsi tujya mu bumenyi bw'isi, turasanga abanyamerika bari guporopoza kujya gutura kuri Mars.
bari guporopoza kugira ngo tubeho hari hashize imyaka ibihumbi n'ibihumbi tutazi ko hari ahandi hantu hashobora guturwa. Ikindi Bibiliya ivuga iki nanone mu Mubwiriza igice cya 3 kuri 14 havuga amagambo akomeye ngo nzi ko icyo Imana ikora cyose ari cyiza, ntibishoboka kucyongeraho cyangwa kukigabanyaho. Ntabwo rero ngewe nemeranwa n'abantu bashaka gufata icyo Imana yakoze ari cyiza ngo bacyongereho cyangwa bakigabanyeho. Ahubwo icyo Imana yakoze ni icyiza, nuko yafashe Adamu yarangiza ikamuremera umufasha kugira ngo babane, kandi bagomba kugira gute? Kubyara. Ngiye rero mu myemerere yanjye ntabwo nemeranwa n'abari kuvuga yuko gushaka cyangwa kubana bigize gute bitagikenewe. Ahubwo abo baba ari abanzi b'Imana bashaka kurwanya Imana, kandi ntabwo byashoboka ko bayirwanya ngo babishobore. Nge niko mbyumva. Rero tudatinze mu magambo menshi, iyo usomye mu nzandiko Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya mbere, urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo mu gice cya 4, haravuga amagambo akomeye avuga ngo mu minsi ya nyuma hazaba ibihe birushya, kwirarira, amashyari, kugambanirana, inkozi z'ibibi zizagwira, nta rukundo ruzaba ruhari, urukundo ruzakonja. Kandi hakabamo n'umurongo uvuga ngo iby'Imana yaremye byose ni byiza, yabiremeye kugira ngo abantu babirye bashima, ntacyo gutanga kirimo. Ndetse akanagaragaza yuko hari abantu babwira abandi ko ibyo bintu ari bibi, ariko ari ibyiza, ahubwo bashaka kubuza abandi umudendezo Imana yabahaye w'ibyiza bagomba kubamo bishimye. Dukwiriye tudatinze rero, dukwiriye kubaho dushaka abagore, tukabyara, tukagira umuryango, tukishima, kuko ibyishimo by'umuntu biruta ibindi. Ni ukubaho uri umugabo ufite umugore, mukagira abana, mukishima. Cyane cyane nkanjye ni umupapa afite umugore n'abana, shimishwa no kubona abana banjye n'umugore wanjye. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Arakoze cyane Prosper. Yavuze ati ese ni gute tugomba kurimita imbyaro cyangwa se tukareka gushakana, kandi Imana yaravuze ko bidakwiriye ko umuntu yabaho wenyine ikamuremera umufasha. Yatuganirije byinshi, kandi ndahamya nashidikanya ko abantu bakurikiye iki kiganiro mwabyumvishije. Ariko noneho twanyaruka gatoya tukabaza Godfrey, ese we abyumva ate? Ni ukubera iki Satani arwanya umuryango? Ese bifite izihe ngaruka haba muri iki gihe ndetse no mu gihe kizaza? Murakoze cyane. Murakoze cyane, turabashimiye kubw'iki kiganiro cyiza mwateguye kuzehe nawe. Imana imuhe umugisha, atubwiye amagambo meza. Hari ikintu kimwe nshaka kuvugaho muzehe akomojeho, akomoje ku kintu bita ishyari kuri shitani. Shitani ntabwo ishyari yaritangiye none, ahubwo ishyari rye ni kuva na kera. Murabizi ibyo yakoreye Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni, ibyo ntabwo turi bubigarukeho, abantu benshi barabizi. Shitani rero yakomeje gukurikirana umwana w'umuntu kuko ari umunyeshyari, yanga Imana, ntabwo yifuza ko n'icyo Imana yaremye cyabaho neza. Ni kubw'urwo rwego rero Shitani akomeje kudukurikirana, akomeza gusenya ingo kubw'ishyari rye. Shitani rero ntabwo adukunda. Niba adakunda Imana iteka ahora ashaka icyatandukanya umuntu n'Imana. Ni muri urwo rwego rero aza no mu ngo zacu kugira ngo azisenye. Ni ishyari, nta kindi kintu kibimutera, no kugira ngo urwo rugo nirusenyuka
umugambi w'Imana kuri urwo rugo uvanweho. Ariko natwe hari ikintu kimwe tujya dukora. Turabizi ko shitani ari umugome. Twarigishijwe mu idini ya Islamu, turigishwa muri New Life, turigishwa nkuko uyu mwene data yatubwiye abasengera, bakomeza kutwigisha urugamba rwo kurwanya shitani kugira ngo tubeho mu buzima bwiza. Ariko abantu bubatse ingo nabo muri ino minsi urimo kubona rwose bakora ibintu bimwe na bimwe, ukabona ko nabo bahaye shitani urwo rwabo. Niba Imana iguhaye umugore, ntabwo iba iguhaye abagore bose bo mu isi, iba yaguhitiyemo mukwiriye kubana. Ariko ugasanga bamwe baraca inyuma y'abagore, abandi baraca inyuma y'abagabo, urwo rwabo rukinjira bigatuma ingo zisenyuka. Aricyo Didi yavuze, iyo urugo rwamaze gusenyuka haza ingaruka nyinshi. Haza ingaruka nyinshi. Ingaruka ya mbere, kuba abana batabona urukundo rw'ababyeyi. Ingaruka ya kabiri, bashobora kubona mu buryo budakenewe. Ibyo byose bigakomeza bizana ikibazo. Icyo dukwiriye gukora nk'abantu bubatse ingo ni ukumenya ko shitani ari umunyeshyari kandi yanga ingo. Natwe twagerageza kuziba icyuho icyo ari cyo cyose shitani yacamo aza gusenya rwa rugo, icyo cyuho tukakiziba. Murakoze rero, Imana ikomeze iduhane umugisha. Godfrey, umuvugabutumwa mwiza muri New Life City Church, arakoze cyane. Ndakeka ibintu biri kugenda bijya mu buryo kandi bisobanuka impamvu Satani arwanya umuryango. Ntabwo ashaka amahoro, ntabwo ashaka urukundo. Ariko yibanze kuri ibi bintu navuga ko ari bitatu. Yagize ati Satani arahari nibyo, ariko natwe turamuha urwango rwo gusenya ingo. Ni ukuvuga dufite uburangazi, turarangaye cyane. Kabiri yavuze ati ni ukudahazwa cyangwa se ni ukuba indashima. Na muzehe Ibrahim nawe yabikomojeho cyane, ikintu cyo kudashima yakivuze. Agira ati mu magambo ye, abagore bose sabawe niba uri umugabo wabonye umugore. Ariko nakongeraho ni nawe mugore, abagabo bose sabawe, wagakwiriye gushimishwa n'uwo muri kumwe, kuko kujya hirya no hino nibyo bisenya ingo. Kandi uku kudashima cyangwa no kudahazwa n'umugabo umwe cyangwa n'umugore umwe ni uguha urwaho. Satani arangiriza ku kantu cyangwa se yakavuzeho mo hagati agira ati iyo ingo zisenyutse abana nibo babigenderamo. Abo bana babura icyo bita urukundo rwa kibyeyi, bikabagora ndetse bikanababaza cyane. Ugasanga niba abana bagize ingaruka zo kuba imburamumaro muri sosiyete isi hose. Twanyaruka gato cyane rero, nkuko twabivuze Byukadi TV tuzibanda ku iyobokamana. Hari igitabo nigeze gusoma mwene Sirake, ni umutwe wa mbere umurongo wa 14 haragira hati gutinya Uhoraho niyo ntangiriro y'ubuhanga, kandi indahemuka ziremanwa ubuhanga mu nda ya ba nyina. Abatumirwa bacu bagiye kutubwira badusobanurire ese ni gute indakemwa ziremanwa ubuhanga zikiri mu nda ya ba nyina. Ariko noneho tunyarukire no muri Zaburi gatoya, naho haragira hati, naho ni Zaburi ya 58 umurongo wa 4. Nabagira nabi bayobye bakiri mu nda ya ba nyina. Ese koko birashoboka ko umuntu yayoba akiri mu nda ya nyina? Bakongera bati n'abanyabinyoma barindagiye bakivuka. Ese batumirwa bacu, mubyeyi wacu Nsengiyumva Ibrahim, gutinya Uhoraho koko niyo ntangiriro y'ubuhanga? Ese koko indahemuka ziremanwa nabo zikiri mu nda ya ba nyina? Urakoze cyane. Murakoze ku ijambo. Ubundi ibindi ibikora uko kujya mvama, kubaka amazu, gushaka abagore, gukora kuzarwa, ibyo byazana byose. Yego. Numenye uza nashitanga twavuga kuzayitsinda.
uzaba wivuye muzi shitani uzaba wivuye muzi ariko icyo abantu benshi ntabwo bakizi ntabwo bizi kubera iki kubera gutwarwa n'isi ubuzima bw'isi umunezero abyibuka buri wese ageze mu gihe cy'izabukuru mu murembera asatira ubukwe nubwo atari we ikindi ntabwo umuntu akoze ibyo n'igihe murembera akicuza kandi cya gihe cyatakaje atari bukigarure nizo ngorane abantu bagenda bahura nazo n'aba bantu twita ko bakorera shitani abantu bavuga ko shitani yayoje byanze bikunze mu buzima bwe agera ku munsi umwe mu buzima bwe akicuza akavuga ati akirinda kuri mwe ntabwo mbona nawe kana kuri ari wantashinze niwe watumye ntakora ibi ariko ubundi umuntu kugira ngo atsinde shitani ushobora gutsinda shitani icyambere no kubanza kumenya ngo njyewe ndiho ndi umuntu ndi hano ku isi nzayibaho imyaka runaka ntazi kandi iyi si nzayibaho ese icyanzanye ku isi ni iki bitandukanye n'Imana rero uba ugiye ku ruhande rwayo ese papa ntabwo uciye mu ijambo mu by'ukuri urakoze cyane hari ikintu ubuze kwicuza igihe utari bukigarure sibyo urongera utubwira kubaho nta ntego cyangwa se kubaho nk'amatungo kubyuka mu gitondo ugakora ukirukanka ku bintu ukajugunya intego Imana yakuzaniye sibyo kandi iyo ntego ni nayo iguhuza n'Imana iyo uyitandukanyije nayo niyo ntego ese none umuntu yamenya iyo ntego gute tukiri aho ngaho mbere y'uko uvuga ngo igikuntu twamenya kuri iyo ntego hari twari turi kuri ku ijambo bita ubuhanga turi aho ngaho turaha umuntu ubushobozi bwo gutekereza turabazihe umuntu ubushobozi bwo gutekereza urugero buri kintu cyose kibaho kubera impamvu ikintu cyose ugomba kumenya ko kibaho kubera impamvu nk'urugero nk'iyi nzu turimo iriho kugira ngo abantu bayicaremo ibarinde imbeho ibarinde umutekano nicyo nyine yayishyiriyeho urabyumva icyo cyatuma nashyiraho iyi nzu iyi telefone iriho kugira ngo igufashe ibibazo byawe bya buri munsi buri kintu cyose ubona kiriho gifite impamvu yo kubaho kwacyo n'umuntu rero nawe umuntu nawe ariho kubera impamvu ariyo yihe Imana nyagasani kugira ngo ifate umwanzuro wo kurema umuntu ni ukugira ngo umuntu ayibere umugaragu kwibera umugaragu kuko Imana ni idasohoje nta kindi Imana yasohoye mbere y'uko duha abandi Imana kugira ngo ireme umuntu nako cyakomeza Imana kugira ngo ireme umuntu nta yindi mpamvu ntabwo ari kugira ngo ujye ku isi ukora ibyo ushaka byose no ni ukugira ngo wowe ube umugaragu mwiza none n'ingororano Imana yaguhaye n'igihe kuri uko kuba umugaragu mwiza ni ubutegetsi bw'isi Imana yaguhaye ikiremwamuntu ishitani nubwo nayo yirukanka ku muntu imuyobya igira gute shitani ntabwo ariwe wahawe ubutware bwo kuyobora isi umuntu niwe wahawe ubutware bwo kuyobora isi shitani ahubwo imugirira urwango kugira ngo imuvutse ubwo buyobozi imuvutse icyo cyubahiro urumva Imana irabiguhera kugira ngo ube umugaragu ushyira isi ku murongo abo umuryango wawe uwutunganye ibibazo byose bitunganye Imana ibone biri ku murongo ujyanye n'ubushake bw'Imana umuntu ni kuyaga muri kubaho icyo Imana yaturemeye icyo kintu rero iyo witandukanyije nacyo mu buzima bwawe bwose uba uri uwa Satani uko byagenda kose ushaka uba ubizi ushaka uba utabizi iyo witandukanyije n'icyo kintu cyo kuba umugaragu w'Imana uba uri umugaragu wande uri umugaragu wa Satani iyo ubaye umugaragu wa Satani rero ntabwo warwanya shobuja ntabwo warwanya shitani ntibishoboka urwanya shitani gute uri inshuti yawe urwanya shitani gute uri mu bikorwa byawe urwanya shitani gute ikwereka agakobwa keza ugakurikira urwanya shitani gute ikwereka ikintu runaka ugakurikira urwanya shitani gute ikwereka umutungo wa kanaka ngo ujye kuwiba ugira uwawe ugakurikira ntabwo washobora kurwanya shitani ntabwo bibaho nta muntu urwanya inshuti ntabwo bishoboka kugira ngo urwanye umuntu unamutsinde kandi noneho ufite undi muntu nawe ukorera ni uko witandukanye na wa muntu
witandukanye nawe. Imana kenshi ivuga mu bitabo bitagatifu byinshi ko shitani imaze gukora kiriya kosa kuri Adamu bwa mbere, Imana arayivuga. Imana burya yabwiye shitani n'ikivume. Ariko nubwo ari ikivume rwose biratangaje ko nayo ifite abayoboke benshi. Shitani n'ikivume kandi ifite abayoboke benshi. Impamvu ni iyi. Impamvu ni irari ry'umutima wawe, ni irari ry'umutima wanjye, ni irari ry'umutima w'abantu. Icyo urarikiye shitani ikakwereka inzira nyayo kugira ngo ukigereho, ya hafi kugira ngo ukigereho. Kubera iki? Shitani ikakwereka umukobwa nk'uyu nguyu, ikavuga iti ishyiraho urugi ukore ibyo ushaka ugende uraba uri umugabo. Kubera iki? Nujya iwabo byaba bisekereza kugira ngo unyure mu nzira nziza, umuryango w'umukobwa wabo hanyuma bagushyingire ubuyinguye bw'umugore wawe. Shitani ikakwereka ko ari ibintu bizakurusha, bizagutwara igihe, bizagutwara n'amafaranga. Ikakwereka muri ubwo buryo. Nawe ukabyumva ukabona ndagiye iwabo w'uyu mukobwa kubera iki? Kujya kubasaba iki? Uyu mukobwa ntiyizanye, ntari hano ntari mu nzu yanjye, simubitseho ububasha. Shitani ikakwereka ko ibyo ari byo byoroshye kandi ahubwo irimo kukujyana hafi. Urumva? Ibyo rero iyo uri muri izo nzira, iyo umaze kumera gutyo, kugira ngo uzatsinde shitani biragoye. Ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho. Umubyeyi wacu kandi umusaza mukuru muri iki kiganiro yarakoze cyane ku nama nyinshi yaratugiriye atubwira kuri abo bana cyangwa se kuri uko gutera imbuto mu murima utari uwawe, tukibaza ngo ninde uzayisarura. Reka twakire umuvugabutumwa Prosper. Twari tukiri hahandi tuti nabagira nabi bayobye bakiri mu nda ya ba nyina, n'abanyabinyoma barindagiye bakivuka. Iyo ni Zaburi ya 54 ya 58 igihe cy'umurongo wa 4. Ese Prosper, wowe uremera ko hari abantu bavuga kuko ari abagira nabi bayobye bakiri mu nda ya ba nyina bakagira n'ibyo binyoma? Ese urabitekereza biki? Ese yaba ari impamvu yo gutera imbuto mu murima utari wawe cyangwa? Murakoze cyane kunyakira nanone. Ntabwo njya kure kenshi y'icyo ijambo ry'Imana ribivugaho. Yobu 28:28 haravuga ngo ibwira umuntu ati dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Iyo usomye mu Gutegeka kwa 2:28 naho harakubwira ngo niwubaha Uwiteka dore imigisha izakuzaho. Bavugamo imigisha, uzagira umugore mwiza, uzagira abana beza, mbese bavuga amatungo yawe azororoka. Yego. Mu yandi magambo ngenda bisobanura ntarero. Cyose ntabwo umuntu ayoba akiri mu nda. Nibagije akabazo gatoya cyane ugize uti bitewe nuko muzehe yabivuze yuko dufite ububasha, kandi ubwo bubasha yabivuzeho kare ati Imana icyo yaturemeye ni ukuba abagaragu bayo. Iyo utandukiye n'uwo mugaragu wayo, umugaragu w'iki? None nawe ubisubiyemo ati ninjye ufite ububasha bwo gutera inda, kandi niba naragendeye mu kibi n'umwana mbyaye azagendera mu kibi. Ese uwo mwana ntabwo yaba abaye victime yawe? Ese hari ukuntu noneho Imana ubwayo yamurokora akavamo umuntu muzima nubwo yavukiye muri iyo mivumo? Birashoboka cyane. Kuko Pawulo yavuze ijambo rikomeye, aravuga ngo abibwira Abafilipi aravuga ngo natwe uwo Yesu Kristo yaratuzuye ubwo twari dupfuye twabazima. Uyu mwana we niyamenya ukuri agahindukira, we agashaka kugendera mu cyiza, we azabasha akagendera imbere y'Imana, akubaha Imana, we azakurwaho umuvumo. We azarokora ubugingo bwe. Murakoze kunyunganira. We azarokora ubugingo bwe. Prosper arakoze cyane ati uwo mwana wavukiye mu mivumo no kwitwara nabi kw'iwabo nibyo koko ayo bakiri mu nda ya nyina nk'uko Zaburi bitubwira, ndetse aba yavukiye mu kinyoma, ariko we igihe amenye ukuri ashobora kurokora ubugingo bwe.
hari Godfrey ni umuvugabutumwa mwiza wo muri New Life City Church. Noneho turashaka ko we abumbatira hamwe iyi ngingo y'urugo, Satani impamvu arwanya umuryango. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri akatubwira abana bavukana ubuhanga bakiri mu nda ya ba nyina cyangwa baremana ubwo buhanga, n'abangaba bayobye bakiri mu nda ya ba nyina. Asa nkaho anadusoreza, nubwo n'abandi ndi bubahereza iminota 2 yo gusoza, batubwira noneho n'iki cyakorwa kugira ngo umuryango wubakwe neza, sosiyete yongere ibe nziza, ive mu rwobo iri kuganamo. Godfrey, ijambo ni iryawe. Urakoze cyane. Reka ibi bintu uko ari bibiri bivugire hamwe ariko mu mwanya utandukanye. Ikintu cya mbere, ingo zigombye kumenya ko shitani azirwanya. Buri muntu wese mu ruhande rwe akaba maso. Ari umugore ntahereze urwango shitani, ari n'umugabo nawe ntahereze urwango shitani. Bose bakaba maso, bakubaha Imana, bagasenga, bagafatanyiriza hamwe, bizaturinda gusenyuka kw'ingo. Ushaka ko abana bavuka ari abanyamugisha, uzace mu nzira Imana yashizeho kugira ngo uyu mugisha wume ku bana bawe. Ushaka ko abana bazavuka ari abanyamuvumo, bakarindagira nk'uko biri bivuga, uzace mu nzira Imana itavuze. Byose tubifite mu kiganza. Ahubwo arahindukira akanihana, na za ngeso ari wowe bagenderagamo akazireka, akemerera Imana igatura muri we, niyo yonyine yamukiza uwo muvumo. Murakoze. Imana ifite umugisha kandi abana b'Imana baha umugisha. Imana iduhana umugisha. Godfrey arakoze cyane. Ati abantu bari gukora imibonano mpuzabitsina mu gihe iyo tubabonye tubavugiriza induru cyangwa se byaba ngombwa tukabakubita, ariko noneho ababikoreye mu rusengero aho kubavugiriza induru tukabaha amashyi n'impundu, kandi ibyo bakoraga cyari igikorwa kimwe gisa, ahubwo aho babikoreraga niho hatandukaniye. Turi kugana ku musozo. Turashimira abatumirwa, ariko ngiye kongera akanya buri muntu wese afata iminota 2 noneho agire inama nk'uko Godfrey yayirangije kuyibagira ati nimunyure mu nzira nyayo, abana banyu bazavukana umugisha, nimutanyura mu nyayo bazavukana umuvumo. Ingengo y'iki kiganiro ni ukugira ngo tugire umuryango kandi uhamye, wubaka igihugu kandi uteganya n'amageneration azakurikiraho. Ntabwo rero nakomeje guhera cyane kuri muzehe kuko niwe muntu mukuru, ariko noneho reka mpereze Prosper iminota 2 agire inama imiryango uburyo yaba amaso, kuko ifite umwanzi, kandi uwo mwanzi twarangije kubona yuko atwibaki ubuyobozi. Nyakubahwa Prosper waturutse muri Anglican Church, ijambo ni iryawe, gira abantu inama y'ukuntu haba amaso n'ukuntu imiryango yakomera. Murakoze cyane. Kenshi ndashingira kuri Bibiliya mu gutegeka kwa 2 igice cya 28 ndakigarukaho, harimo umurongo uvuga ngo niwubaha Uwiteka hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe. Ariko kandi nyuma yaho nanone harimo undi murongo uvuga ngo nutubaha Uwiteka ibizakuzaho, mpaka umurongo uvuga ngo hazavumwa imbuto zo mu nda yawe. Igihe cyose tukigendera mu bujiji tuzagira abana bagendera mu bujiji. Igihe cyose tukigendera mu bujiji Satani azadushobora, izo ngo zisenyuke, ntibaziga, nta kintu kiza, kubera yuko byose biturutse he? Ko twebwe ubwacu baravumwe biturutse kuri twe. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Murakoze cyane. Prosper arakoze cyane ati kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Nituguma muri ubwo bujiji tuzabyara n'abana bagume muri ubwo bujiji, kandi ingaruka zabyo bamwe ntibazabona amashuri n'ibindi. Yavuze byinshi kandi by'umumaro. Tugiye kujya ku mubyeyi mukuru dufite muri iki kiganiro, Nsengiyumva Ibrahim. Twashakaga
ko mugira inama noneho urubyiruko kuko hari imvugo igezweho cyane ivuga ngo nta gikwe. ndi umugabo muri uru rugo, inshingano zanjye n'izi azubahiriza. Umugore nawe ndi umugore muri uru rugo, inshingano zanjye n'izi azubahiriza. Namara kuzubahiriza, umugabo yubahiriza inshingano ze, umugore nawe yubahiriza inshingano ze, bite ku bana babo b'abasore, abana bitwa ingimbi. Burya bariya abana bitwa ingimbi bakenewe ko ababyeyi bababa hafi cyane kurusha n'aba bana batoya mwita bato. Uzi ko abandi bantu bavuga ngo abana batoya ngo bakeneye ngo ababyeyi babo ngo babe hafi. No, aba bana b'ingimbi bafite imyaka 15 kuzamura kugeza hejuru bitegura gushinga urugo, ababyeyi babo babe hafi yabo, cyane cyane se ubabyara na nyina babaha inama, babereke uko ibintu bigenda, bababwire n'aho barimo kuva, babereke n'aho bagiye kujya. Kubera iyo mpamvu uyu mwana w'ingimbi ube agumya gutekereza ibyahise mu bwana bwe igihe ari umwana, noneho aho ajyaho ntabwo aba ahazi, ahubwo arigana. Muranyuma aho ajya akoresha kwigana, ariko ubuzima yabayemo bwaba buzi bw'ubwana bwe, uwamwinyikije abamuzi, uwamututse, uwamukubise abamuzi, ku buryo azamwitura simbizi sinzi ukuntu bigenda. Ariko noneho aho ajya ikibazo aba bana bakunda kugira, barigana. Ntabwo yigana ababyeyi be, ahubwo yigana sosiyete imukikije. Abantu bose ubona za telefoni, bya televiziyo n'ibyo abana bigana. Ibi rero ni ngombwa ko tubitunga koko kuko bidufitiye akamaro, ariko ni ngombwa ko tunabisobanurira abana bacu ingaruka z'ibi bintu. Ibi bintu harimo ibyiza hakabamo n'ibibi. Umwana w'ingimbi yagombye kubisobanurirwa na se umubyara na nyina mbere y'uko uyu muntu wo hanze aza kumuha isobanuro. Kubera ko uyu muntu wo hanze aza kumuha isobanuro, we azamuha isobanuro agendeye ku byo akunda, ntabwo azamuha ibisobanuro bimwubaka, azamuha ibisobanuro bijyanye n'uko wari. Niba uyu mwana ari ikirara akaba agiye gutanga ibisobanuro kuri uyu mwana agize nk'ikintu amubaza, uyu mwana w'ikirara nta kindi azabwira mugenzi we, azamubwira ati njye mbigenza nte, njye mbikora gutya, nawe genda ubikore, genda ukore nk'ibi nanjye nkora, iwacu bigenda gutya, nabonye kanaka abikora gutya, nabonye bigenda gutya. Icyo gihe rero nibyo kontineri y'ubushake bw'ababyeyi rwose umenye ko umuryango wawe uzangirikira hariya. Noneho ngiye kujya kuri nshuti bakundwa, aho muri hose ku isi hose mwari mukurikiranye ikiganiro Satani arwanya umuryango. Twabonye inama nyinshi zaturutse ku mubyeyi wacu uyu musaza, twabonye inama nyinshi zaturutse ku bavugabutumwa Gode ndetse na Prosper. Intego ni ukugira ngo tube maso kandi duharanire yuko kugira imiryango myiza kandi irambye. Twabashimiye cyane rero kuba mwakurikiranye iki kiganiro, kandi by'umwihariko muri studio za Byuka TV turashimira abo batumirwa bacu bageze hano. Mwakoze cyane, turabashimiye kandi turabakunda cyane. Nimukore like, share and subscribe. Dusoza rero murabona yuko hano twavuze ko tuzavuga ibijyanye kuyobokamana cyane. Twari dufite umusaza wacu no umuyisilamu, hakurya iburyo bwanjye nari mfite abakristo ndetse n'abavugabutumwa. Iki ni kigaragaza ubumwe mu madini ndetse n'ubumwe mu banyarwanda. Turahaguruka rero dusuhuzanye nk'ikimenyetso cy'urukundo ndetse n'ubumwe bw'iyobokamana kuri Byuka TV. Mwakoze cyane. Amahoro y'Imana abane namwe mwadukurikiranye mwese. Mwakoze.